ansunitse mu gatoza ambwira executive ati se ko muri kunsunika mu mabere nimba natinze ni wanyicaza ukambwira amafaranga ndi bugwe n'ubundi ko gutinda ari ugutanga amande aravuga ngo amabere yawe se ngo harimo ngo zahabu hanyuma rero mbonye bitangiye kuba bibi ntangira gufata video ko nta bantu bari bari mu muhanda ntangiye gufata video executive nibwo yaje ari tangiye kunyaka telefone abankubise inkebyiri uyu ni Ayirini Binaziri umwe mu baturage batuye mu kagari ka Rwamara mu murenge wa Nyarugenge uvuga ko yahondaguwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Rwamara ngari kumwe n'abanyerondo ubwo yaravuye kwa muganga kwipfukisha ngo bakamufata bamwagiriza ko yarenze ku masaha yagenwe yo kuba bageze mu rugo sibeje naratashye nza amasaha yamfashe mvuye kwa muganga ko yanarakomeretse aho ngereye mu nzira nsanga executive arahari n'abanyerondo ambajije ndamusobanurira kuko ni ibintu azi ko nta bugorobye wagacya kubera ndi kugenda ko yanakomeretse aho rero musubirije arabyanga aravuga ngo mba ndi kubeshya ndamugase nkureho igipfuko urebe cyangwa nkwereke niho mvuye kwipfukisha abwira abanyerondo ngo mumuterure ngo mumuzamure noneho nanze ko banterura umunyarondo wa mbere abaransunitse mu gatuza ansunitse mu gatuza ambwira executive ati se ko muri kunsunika mu mabere nimba natinze ni wanyicaza ukambwira amafaranga ndi bugwe n'ubundi ko gutinda ari ugutanga amande aravuga ngo amabere yawe se ngo harimo ngo zahabu hanyuma rero mbonye bitangiye kuba bibi ntangira gufata video ko nta bantu bari bari mu muhanda ntangiye gufata video executive nibwo yaje ari tangiye kunyaka telefone abankubise inkebyiri ankubise inkebyiri mvuze induru mu kuvuza induru abanyerondo bamfashe intoki nayo mfite n'isakoshi mvuye ku kazi kandi umucuruzi isakoshi nyibuka nyuma imvururu zisa nkaho zigabanyutse ariko hari abambwiye ngo babonye abanyerondo ngo babiri bayijyanye rero njye najya mumwerera ubuvugizi mumbare mumfashe executive ampereza amafaranga yanjye nimba ari umuyobozi akumva gukubita umuntu inki simbizi nimba byemerewe numva ngo ni demobe ubwo ngubwo wenda arabyemerewe ariko bampa isakoshi yanjye harimo n'ibyangombwa isakoshi yari arimo amafaranga angahe isakoshi arimo amafaranga ayabarika n'ay'inama n'ay'abantu mbikira inama harimo amafaranga 210 ahawanye n'icyumweru cyose ayo nacurujeho ntago nari nabazi ntago mbizi aya namwe mu majwi uyu mwana w'umukobwa avuga yafashe ubwo bari barimo kumuhondagura sibye kuba uyu mwana w'umukobwa avuga kaga yahuye nako n'abaturanyi be babigarukaho ngo kubera yuko ubwo umunyamabanga nshingwabikorwa yamukubitaga nabo babibonye ibintu yakoreye uriya mukobwa ntabwo ari ibintu bifatika njye nkubwize n'ukuri umuntu avuye kwa muganga arabibona sibyo aragiye avuga ati waretse nkwitahira baramukuruye bagiye kumukubita n'akabando ko yari yitwaje baragata agapfuka ngo baragataye ubwo se bigenze gute afashe abanyerondo baje ngo gufata abantu ngo babajyane ngo sitade inkoni za buri munsi ngenda nazirambiwe burya cyangwa se natwe tuzihanire niko bimeze nta n'ikintu nakongeraho mu gitifu twageze hano 2011 ni uwitwa medi kuva medavaho nta gitifu muzima turajya ariko uyu nguyu aje ari amateka si we wa mbere ukubitiwe hano hari n'abakomeretse batabashije kuboneka hari abo bagiye bica amaso muri iyi korona tugaceceka tukari mu magiwa tugaceceka njyewe rwose njye ndi n'ikivume hano muri aka kagari fungwa buri munsi nkazira ubusa nafungiye ibiryo bya korona umva ni amateka ubwo nta gitifu dufite hano akagari ka Rwamara turi mu gihugu cyigenga nta n'ubwo ari n'igihugu cy'u Rwanda ni akagari ka Rwamara k'ikindi gihugu cyigenga kitari mu Rwamara nta n'ubwo kiri no mu Rwanda uwo gitifu rero niba ari demobe wo muri Congo niba ari demobe w'Ubugande mu muti barize kabisa abantu birirwa bakubitwa hano n'ejo bundi hari abana bakubitswa hari umwana akubitwa inkoni ari umunyerondo umukubise amukubita inkoni yo mu rubavu yaramyishe n'abakecuru barakubitwa n'abaki bose mutukorere ubuvugizi kabisa ubu noneho ikintu cya nyuma twifuza nk'abaturage bo mu kagari ka Rwamara ntabwo twifuza ko ngo yitonda mudukurireho ave ku buyobozi nicyo cyifuzo dufite yabaye umuturage wa kangaha akubiswe ni benshi hari uwo bamennye ijisho hari uwo bavunnye akaguru akaboko hano afite sima hari uyu nguyu bakubise yamukubise inshyi zo mu matwi nawe ubwawe uri umuntu w'umugabo ntiwabyihanganira ntazwi ari umukobwa
nuko twese tutavugana ubundi ese kuki bamwe mu baturage bari gutinya kuvugana n'itangazamakuru kubwa iki kibazo ubwo wabona ni bwa bwoba nyine babateye kuvuga ngo ngewe ndabivuze ningira n'ikibazo mumenye uko ari bo bagize tuvugana n'umunyamabanga nshingwa bikorwa waka kagari ka Rwampara yahakanye bivugwa n'abaturage ngo kubera yuko atabereyeho kuba kuyakubita abaturage ahubwo akwiriye kubareberera byabaye ngombwa ko habaho gufata abo ngabo bandi barenze ku mabwiriza we turamureka arataha ariko ntabyo twaba tuzi by'uko yambuwe igikapu ko ndatekereza nanjye nari impari kavuga ko ngo amukubisiye ikebyiri na urumva n'ukubeshya ntago nakubita umurwayi yamaze kugaragaza ikibazo afite ntago bishoboka yaravuye kwipikwe koko bigaragara afite igisebe kugitsi yavuye kugipfukisha so ntabwo mpamya rero ko ubuyobozi bwafatana afata umuntu ngo akubitwe kandi agaragaza impamvu yatinze avuye kwa muganga cyane ko atari nawe wenyine wari kuwe ubundi muri aya mabwiriza mu rwego rwo kwirinda coronavirus hashizweho ingamba muri zo harimo yuko abanyarwanda twese tugomba kuba twageze mu ngo zacu sambire uwarenze kuri izo ngamba rero agomba gufatwa by'akanya gato akajyanwa kuri stade akigishwa ntekereza ko rero ntago ushobora gufata umuntu wagaragaje ko yavuye kwa muganga ntago yigeze afatwa ngo ajyanwe kuri stade cyangwa ngo akubitwe Mukandahiro Hidaya umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge aka kagari kabarizwamo avuga ko iki kibazo cyamaze kugezwa ku rwego rw'ubugenzacyari kandi n'ubuyobozi nabwo bukaba bwatangiye kugikurikirana anagira inama abaturage ko bagomba kubahiriza amabwiriza yose atangwa n'ubuyobozi mu rwego rwo guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19 ikibazo cy'abayobozi bakubita abaturage ntago cyumvikanye muri aka karere ka Nyarugenge muri uyu murenge wa Nyarugenge muri aka kagari gusa kuko ari ikibazo bamwe mu bayobozi bamaze kugira nk'umuco aha abaturage bashyira amajwi yabejuru bavuga ko bakagombye kunamurirwa inkoni ku migongo zihora zibahondagura z'abayobozi BTM TV mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Pape icyo mvuze nshimangiraho cyo gitifu dufite natorwa turabizi ashyirwaho ariko noneho guhohotera abantu ayobora se ubwo bitumara iki none izo nkoni inshi ngo jya muri stade ibyo ngibyo nzabihoraho ukubita umuntu noneho ngo barimo aranavuna aranica ibyo se izo nkoni ni iziki